Yitwa Dr. Richard Sezibera yahoze ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mu gihugu cy'u Rwanda mbere y'uko hashyirwaho Dr. Vincent Biruta amaze kwandika amagambo akomeye cyane kuri Twitter n'urubuga nkoranyambaga rukunze kwifashishwa n'abantu batandukanye agize ati The Rwanda we want and MTN Rwanda ntaho bihuriye pe ati very poor service kabisa muri make aragize ati u Rwanda twifuza ati ndetse na MTN cyangwa se iyi sosiyete y'itumanaho ya MTN ntaho bihuriye pe ati mu by'ukuri serivisi mbi cyane niyo magambo akomeje kugenda agarukaho nyuma yuko iyi sosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda abantu batandukanye bakomeje kuyinenga ku bijyanye na serivisi ikomeza kugenda iha abanyarwanda uragura internet mu gihe gito bakakubwira ko internet irangiye uragura amayinite ukavugana n'umuntu umwe iminota ibiri kandi waguze wenda pack y'isaha cyangwa se y'amasaha abiri bakakubwira ko irangiye n'ibintu rero by'ukuri abatari bake bakomeje kugenda banenga ndetse banenga n'imikorere yayo hanyuma reaction abanyarwanda bakomeje kugenda bagaragaza kuri ibi bimaze gushyirwa ahagaragara na Dr. Richard Sezibera wahoze ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mu gihugu cy'u Rwanda akaza gusimburwa na Dr. Vincent Biruta nizihe witwa Kizito Safari ni Kim Kizito yahoze n'umunyamakuru yabaye no mu itsinda ryaririmbaga mu Rwanda rya Just Family yagize ati ikibazo nkibona muri rura urwego ngenzuramikorere rwa rura ati itagira icyo ibi koraho ati ibi ni umufatanya cyaha undi munyarwanda nawe yagize ati ukuntu bari chip ati baraje bandike muri DM ngo duhe nimero ukoresha turebe ikibazo mwagize yewe babe bakongera ati sinyare ati mu gacaha herereyemo ariko ntibakemure ikibazo muri rusange undi nawe yakomeje kugenda agira icyo abivugaho nawe ni umunyarwanda bigaragara ko ashobora kuba yarabajwe imitangire mibi ya serivisi cyangwa se n'imitangire mibi ya serivisi itangwa na MTN Rwanda yagize ati I think rural Rwanda too at is waiting for PK's intervention muri make ati ndatekereza ko urwego ngenzuramikorere rura rushobora kuba narwo ati rutegereje ko hazabaho ku intervena k'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda atari ko mu by'ukuri birababaje cyane niba inzego bireba zidashobora gufata iya mbere ngo zikemure ikibazo ahubwo zikarindira ko umukuru w'igihugu ari ubyinjiramo undi yagize ati all they do is to steal our money it's horrible ati mu by'ukuri ibyo bakora byose ni ukwiba amafaranga yacu ati biteye agahinda undi nawe yagize ati ntabwo tuzi neza ikizakorwa gusa ikigo cyose kigeze mu Rwanda yita ati gitangira imikorere mibi niba baba babona abanyarwanda nta gikurikirana bagira ati simbizi gusa MTN mbona igihe cyari kigeze bakayishimira ati ubundi tukabaza bosi wayo no kuvuga rura urwego ngenzuramikorere rura ibyo ikorera abanyarwanda undi nawe yagize ati MTN Rwanda yamaze kugafata ati niyo mpamvu twigiraho ibyo yishakiye ati bisa nkaho ari monopoli ugereranyije nabo bahanganye ati nubwo nabo ari umurongo ukomeye kandi mwiza ati gusa icyo nakubwirira MTN nuko hatagize igikorwa amaherezo tuzajya guhahira nyagasambu ngo naho rirarema nkuko bagiye bigarukaho undi yagize ati nibo bireba avuga MTN Rwanda akaba rero ari benshi bakomeje kugenda bagira icyo bigarukaho cyane kabisa ndetse bagaragaza ko MTN ibintu ikorera abanyarwanda atari byo ati iritavuze umwe akaba yandikiye rura undi ati MTN had been given October 31 to fix their network issues in Kigali ati yawe ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 10 kugira ngo ibashe gukemura ibibazo byabo bijyanye na network cyangwa se ubuzo nzira ati muri Kigali ati ndetse n'ukwezi kwa 11 ku itariki 30 ati reba naho byararangiye ni benshi rero abakomeje kugenda babigarukaho undi yagize ati Dr. Sezibera ati service ati service is still a big problem ati ni ikibazo gikomeye cyane mu gihugu cyacu ati but I would like to introduce to you Just Ask Limited that is going to be a solution ati Just Ask Limited ishobora kuzaba igisubizo gikomeye cyane ku bijyanye n'imitangire mibi ya service mu gihugu cy'u Rwanda ati mukomeze muyikurikire undi nawe akaba yatanze igitekerezo agendeye ku magambo yanditswe
na Dr. Richard Sezibera ati baratuzonze sinzi niba byanashoboka ikagurisha ibyayo hakaza izindi sosiyete zitumanaho rwose undati MTN hari ibintu mujya mushyiramo tvya video subscription ati mukajya mutwara amafaranga 200 ku munsi ibi bintu binjya mu mutwe undi nawe akaba yatanze igitekerezo nyuma y'amagambo ya Dr. Richard Sezibera ati why on MTN Rwanda other countries they aren't complaining ati nuko iki ibi MTN Rwanda biba mu gihugu cy'u Rwanda mu gibindi bihugu byo bita complaining ati nuko abanyarwanda se twamenyereye akarengane se ndati twebwe dutuye ikinyinya hafi ya Deutschever MTN Rwanda twumva abandi bavuga ko bayikoresha ati twebwe nta service duha rwose ati rura Rwanda mutuvuganire ndati murakoze cyane nyakubawa ati sosiyete imaze imyaka iduha service mbi kandi ntacyo rura ibishinzwe ibikoraho nicyo yagiye agarukaho kuri MTN Rwanda undati rura Rwanda ubu mutegereje igihe His Excellency azavugira koko ibi iyo mutabikemuye mu mutegereje iki kugira ngo afatwe umwanzuro bicyo ikibazo gikemuke birambye kunate internet naragakemuye nkoresha Mango 4G ati asigaye guhangana no kwitaba nakaba ari byo yagiye agaruka ati TDMSA ati babwiye ashatse kuvuga ibijyanye na Mango 4G mu Rwanda nayo ni company itanga ibijyanye na internet mu gihugu cy'u Rwanda ati that's 200% ati baracyatanga power service ati gusarura Rwanda niyo kibazo kuko ntikurikiza ibyo itubwira undete was thinking of tweeting this ati nange ntoze ntekereza kuba natwitinga rwose ubu butumwa ho bwa Dr. Richard Sezibera ndati rata don't worry MTN Rwanda you are still rural Rwanda's favorite kid aha ni byinshi rero abantu batandukanye bakomeje kugenda bagarukaho bagaragaza ko batishimira imikorere cyangwa se imitangire ya service mibi ya MTN Rwanda ni sosiyete itumanaho atahari uyu mwamwumva ati kurusha twebwe akaba rero nawe ari byo yagiye agarukaho witwa abasekularisi ati hati bashobora guca mu gikari bakamufasha ati bikarangira ati nawe yicecekeye nkuko yagiye abigaruka rura Rwanda ati nidufashe rwose ni ibitekerezo by'abantu batandukanye bigaragaza ko bafite akabara gakomeye kugira imitangire mibi ya service ya MTN Rwanda ati hashize umwaka ntakoresha murandasi itangwa na MTN Rwanda ati kubera iki kibazo ati nanizi ko ari njye bigirijeho nkana ndati bigomba guhinduka nyakubahwa njye nikoreshereza Airtel ati kuko MTN Rwanda ni rwaserera cyane mu ntara nkuko yagiye abigarukaho niba abanyamujyi bakompleninga abo mu cyaro se bimeze bite ati birabaje kubona muri City of Kigali mu mujyi wa Kigali ariho hatagira network ya MTN ati nubwo n'ahandi ari nkeya undati rura Rwanda niyo yakagombye kubiha umurongo ariko ntijya yumva akababaro abakoresha MTN duhura nako byinshi rero abantu bagiye batandukanye bakomeje kugenda bagarukaho byose ntabwo twabivamo kuko ni byinshi gusa ikigaragara ni uko abantu barambiwe imikorere mibi barambiwe serivisi mbi zitanga na MTN Rwanda sosiyete itumanaho mu gihugu cy'u Rwanda dukomeze turebana andi makuru atandukanye yakomeje kugenda avuga mu Burundi abatoza kori bo kumugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura bagirizwa n'umushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati kuba banyuruje amamiliyoni arenga 50 mu mezi abiri aheze abasaba kuyasubiza atayatanze bagapfungwa ido nido n'umumenyesha makuru w'ijwi rya Amerika Nairobi muri Kenya Eroje Wirikaneza agere ku wa mbere ayo mafaranga yose meritora kuyambwira ati ese ngande ye miliyoni ayandari hejuru yose yashyize ku makoro tuzoza kuburana nabo bakamubimba abo bantu bose bagenda muri polisi bakorwa amakosa one jya kumendera ko buca mushikiranganje yaje intwaro yo hagati n'umutekano mu Burundi hari ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu mu nama yagirishije abajeje intwaro mu gisagara cya Bujumbura abaserukiye igipolisi n'abatoza kori ku murwa mukuru w'ubutunzi intumbero y'inama yari imwe rudende ukurabira hamwe umwimbo winjiye mu kigaga cya leta uvuye mu makori yatozwe i Bujumbura ndera ko buca ari mu mwambaro wo kwinonora imitsi yavuga asa n'ubucitse intege yamenyesheje ko ivyo bisata bijejwe kumuha raporo vyamushikirije muri aya mezi abiri n'igice aheze agahomera bunwa yemeza ko amamiliyoni yarenga 50 y'amafaranga y'amarundi yatigeze agezwa mu kigaga cya leta kandi yaregeranijwe ihinduka nivyo ryamarigoye mugabe ico dutezwa kumenya nuko cyanka byakunda utegerezwa guhinduka ko tudahindutse igihugu cyacu nta namwe gidushobora kugishikana tudahindutse no muri iyo ntumbero byatumye tubahamagara muri iyi nama bari kubahamagara imbere y'urukiko mu mezi abiri n'inusu mu bantu bakora muri serivisi transport amafaranga atashitse muri rekese dola amerikani yatanzwe na rekontribuwabu ni miliyoni 51,500
na mirongo chenda na bitano amafaranga marundi mu majambo make c'est une déception totale ku nguvu zose kwa tumaze gushira mwitozwa y'amakori n'amatagisi gahamusagara cyane uyu mugabo ari mu rwego rw'ubushikanganje ujejwe ubugenduzi yasiguriye abagizwe amakosa n'abari mu nama kubunyonyezi bwakozwe mwese murazi kitan ngene mete munsi hariyo sushi mubisanzwe wanditse kuri kitan kuri sushi bikabyandika nabo babigira gute bandika kuri kitan mugabo bashizeho munsi karto kugira kuri sushi ntibifate mu contribuable bagacamo muha iyo kitan akigira bagaca barondera kandi kantu bandikira ko kuri sushi monta ntoya turamwe baca yo contribuable uyu mukenyezi ari mu batoza kori yasana uko atanyuzwe n'idasigurirwa agasaba insiguro nyinshi kurusha ariko ntakana ko habaye amakosa ndi muri abo ikosa nasanze ryagira kuri hari abantu tutazi inyene iryo kosa ryo baryaragenze rero mu kwisigura abantu bajije batubaza ati ayo maherezo yari hagute nibaduhe ibyemezo bazana ibyo bitansi petete byosha yoherereye ushobora kuba yarabaye umugabo umuntu